Vumbura TV Rwanda. Mu karere ka Nyagatare umugabo yishe umugore we n'abana babiri ahita yiyahura. Umugabo w'imyaka 65 wari utuye mu karere ka Nyagatare yishe umugore we ndetse n'abana babo babiri arangije ariyahura. Ibi byabaye mu rukera rwo kuri uyu wa mbere tariki 9 Kamena 2025 mu mudugudu wa Kagaju mu kagari ka Karambo mu murenge wa Kiyombe. Mu bishwe harimo umugore wari ufite imyaka 51 witwaga Musabyimana Viviana ndetse n'umwana w'imyaka 19 witwaga Maniriho Gilbert ndetse na Tuyishimire Jeanne d'Arc wari ufite imyaka 12. Murakaza neza mu isi y'ibyegeranyo, aho nta handi ni kuri channel yacu Vumbura TV, aho muzajya musanga amakuru atandukanye ndetse n'ibiganiro bitandukanye. Ngiyewe uvuga ndi Imana Ishimwe Vincent. Niba ugeze kuri iyi channel ubwa mbere ntiwibagirwe gukanda subscribe kuri TV yacu Vumbura TV, like, comment ndetse na share kugira ngo ujye urushaho kubona ibindi biganiro ndetse n'amakuru atandukanye tunyuza kuri uyu muyoboro wa YouTube. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kiyombe Akwasibwe Eric yavuze ko umugabo ari we nyir'urugo yishe umugore we ndetse n'abana babo babiri. Umwana umwe ntabwo yari akiga, undi yigaga mu mwaka wa 5 w'amashuri abanza. Amakuru twamenye nuko umugore yanze ko baryamana, amaze kubica yahise yimanika mu mugozi. Gitifu Akwasibwe yakomeje avuga ko bari basanzwe bafitanye amakimbirane ngo kugeraho umugore yanga ko baryamana hari byinshi batumvikanagaho. Gitifu yagize ati abaturage twabasabye kujya batangira amakuru ku gihe ndetse imiryango babona ibanye nabi bakabitubwira kugira ngo tuyiganirize hakiri kare. Ntabwo ibi bikwiye kugeraho abantu bicana kubera ko hari ibyo batumvikanye. Ubuyobozi turahari ngo tubafashe, umuntu ashobora kubwira mudugudu, hari n'izindi nzego babwira kandi rwose twiteguye kubafasha. Kuri ubu inzego z'umutekano zirimo RIB ndetse na polisi n'ubuyobozi bw'akarere bose barahabereye ibi byaha kugira ngo hakorwe iperereza. Andi makuru tuyakomereze mu karere ka Ruhango. Ambulance yari igiye gutwara abantu bakomerekeye mu mpanuka yagonze umwana w'imyaka 8 ahita yitaba Imana. Mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere tariki ya 9 Kamena 2025 nibwo mu kagari ka Musamu mu murenge wa Ruhango akarere ka Ruhango habereye impanuka ikomeye yaguyemo umwana w'imyaka 8 wagonzwe n'imbangukiragutabara yarije gutabara abandi bari bakomerekeye mu yindi mpanuka. Bamwe mu baturage bari bari kuri uyu muhanda wabereye impanuka ituruka mu mujyi wa Ruhango ugana mu murenge wa Kinazi batangarije umunyamakuru wacu ko iyi mbangukiragutabara yari iturutse ku kigo nderabuzima cya Kibingo yarije gutabara bari bakomerekeye mu mpanuka yakozwe n'imodoka yagonganye na moto. Aho iyi modoka yo mu bwoko bwa Fuso ifite ibirango bya plaque LAD 296 yagonze moto, abari bayiriho bose barakomereka. Aba baturage bakomeje bavuga ko ubwo imbangukiragutabara yazaga yahuriye hagati mu muhanda n'imodoka itwara abagenzi ya Kwasiteri ikorana na kampani ya East Africa, noneho igerageje kuyidepansa birayigora bitewe n'uko umuhanda ari muto, ikindi yari iri ku muvuduko mwinshi. Abaturage bagize bati ubundi imbangukiragutabara yaje yiruka ije gukiza amagara y'abari bakomerekeye kuri moto bakomerekeye mu mpanuka nyuma y'uko bagonzwe na Fuso. Rero ubwo yari igiye kuhagera yahuye n'indi mu muhanda biragongana kuko yagerageje gukatira imodoka ya Kwasiteri biranga, umuhanda ni muto. Yagonze abantu bagera kuri 5 harimo abari bagiye kwiga. Umwana w'imyaka 8 ahita yitaba Imana. Nubwo imbangukiragutabara yarije gutabara bari bakomerekeye mu mpanuka, aba baturage bavuze ko abazitwara bakwiye kujya bagenda bitonze kuko hari igihe umuvuduko wazo uteza ibibazo byinshi. Ikindi bagasaba ko umuhanda wabereyemo impanuka wagurwa kuko byatuma ibinyabiziga binyuranaho nta nkomyi. Dukomereze kuri Kazungu Denis wahamijwe ibyaha 10 agiye gusubira mu rukiko. Kazungu Denis wahamijwe ibyaha 10 birimo kwica ku bushake, gusambanya ku gahato, iyicarubozo ndetse no kwinjira mu makuru ya mudasobwa cyangwa uruhererekane rwa mudasobwa mu buryo bunyuranyije n'amategeko, agahanishwa igifungo cya burundu. Azaburana mu bujurire mu rukiko rukuru rwa Kigali ku itariki 13 Kamena 2025 saa 3 za mu gitondo. Urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rwahamije Kazungu ibyaha 10 yaregwaga ku itariki 8 Werurwe 2025.
Ibyaha yahamijwe birimo kwica ku bushake, gusambanya ku gahato, iyicarubozo ndetse no kwinjira mu makuru ya mudasobwa cyangwa uruhererekane rwa mudasobwa mu buryo bunyuranyije n'amategeko, guhisha umurambo, gukoresha ibikangisho ndetse no gufungira umuntu ahatemewe. Urukiko kandi rwari rwategetse ko Kazungu atanga indishyi z'akababaro zagera kuri miliyoni 30 ku bagizweho ingaruka n'ibikomere bye. Kazungu waburanye yemera ibyaha akanasaba imbabazi ndetse no koroherezwa n'urukiko ngo kuko yatanze amakuru yari akenewe mu gihe cy'iperereza, ntiyanyuzwe n'imyikirize y'urwo rubanza. Yahisemo kurujurira mu rukiko rukuru, akaba azaburanishwa ku itariki 16 Kamena 2025. Byitezwe ko muri uru rubanza Kazungu Denis azasaba ko yagabanyirizwa igihano cya burundu yakatiwe mu gihe ubushinjacyaha bwo buzakomeza kugaragaza ko igihano yahawe cyari gikwiriye. Kazungu yatawe muri yombi muri Nzeri 2023 ubwo abagenzacyaha bavumburaga umwobo yatayemo imirambo yabo yemera ko yishe. Uyu mwobo wari uri mu gikoni cy'aho yari acumbitse mu kagari ka Busanza, umurenge wa Kanombe, mu karere ka Gasabo. Amakuru yacu reka tuyahinira aha, mwari kumwe nanjye Imanishimwe Vincent Avumbura. Niba ugeze kuri iyi channel yacu ari ubwa mbere, ntiwibagirwe gukanda subscribe kuri channel yacu ndetse yanyu Vumbura TV, like, comment ndetse na share kugira ngo ujye urushaho kunogerwa n'ibindi biganiro bitandukanye tunyuza kuri uyu muyoboro wacu wa YouTube.